uretse gato wumva aka kantu. Babandi rero babahanze aha bababeshya bababwira ngo buretse ngo ibintu biri hafi gutungana ngo bazabanza bakatire babanire bazimye diplomate ryari. Mu mwaka w'ibihumbi 2000 hip hop nyarwanda yari itangiye gufata indi ntera, ariko muri urwo rugendo hagaragayemo umusore wari utandukanye cyane n'abandi bose, utararirimbaga gusa ngo ashimisha abantu, ahubwo waraperaga nk'uwandika inkuru z'ubuzima, filozofi n'amateka. Muri icyo gihe nibwo yaje kubatizwa izina bamwita diplomate. Ariko ikibazo gikomeye ni iki ngiki: niki cyatumye umwe mu baraperi bubashwe cyane mu Rwanda aza kugabanuka mu maso y'abafana? Kandi ni uwuhe murage yasize muri hip hop nyarwanda? Ni diplomate muri Stardom. Mwaye ikaze wumurikiye muri kano kanya, kandi ndagushimiye kuba wemeye ukanega amatwi. Diplomate amazina y'nyakuri ni Nuri Fasasi. Yavukiye i Rwamagana mu 1987, akurira i Kigali. Akiri umwana yakundaga cyane gusoma, gutekereza cyane no kumva umuziki. Ntiyakuranye n'inzozi zo kuba icyamamare gusa, ahubwo yakuranye icyifuzo cyo kuvuga ibintu bifite uburemere n'ubusobanuro. Hip hop yo muri Amerika niyo yamufashije kumva ko amagambo ashobora kuba intwaro, akagira icyo yayabyazamo binyuze mu muziki. Yashimishwaga n'abaraperi bavugaga ukuri k'ubuzima, atari indirimbo z'imyidagaduro gusa. Ibi nibyo byamushize mu nzira y'umuziki. Mbere yo kuba icyamamare, diplomate yanyuze mu matsinda atandukanye. Itsinda twavuga ni nk'itsinda ryitwaga Red G. Aho niho yatangiye kwiga kwandika indirimbo, gukora flow ya hip hop no kumenya uko studio ikora. Nubwo atari yakamenyekanye cyane icyo gihe, Red G niho yabonye ishingiro rya muzika ye, ariko intego ye yari nini kurusha kurenza itsinda. Mu mwaka wa 2008 na 2009 ibintu byaje guhinduka ubwo diplomate yasohoraga indirimbo yise Umucakara w'ibihe afatanyije na Young Junior. Iyo ndirimbo yahise imenyekana hose mu Rwanda, yakundwaga kuri radio, yacurangwaga ku mashuri, abantu bayifataga nk'inkuru y'ubuzima. Icyo gihe internet ntabwo yari yagakwiye hose. Izina rya diplomate ryamenyekanye binyuze ku maradiyo n'amateleviziyo n'amasede aciriritse. Nyuma yaho yakomeje gusohora indirimbo zirimo Umushonji Uguyisari, Diplomate, Inzira Ndende, Akotsi K'Abatabazi. Diplomate ni yari umuraperi usanzwe, yari umwanditsi w'imvugo zifite uburemere. Diplomate yakoreshaga amagambo y'inyigisho gusa, avuga ku buzima, politike yoroheje n'imibereho. Abantu benshi bamwitaga umunyaperi w'umunyabwenge. Indirimbo ze birumvikana ntabwo zari zo kubyina gusa, ahubwo zari zo gutekerezaho. Niyo mpamvu yakundwaga cyane n'abanyeshuri n'urubyiruko rwashakaga ubusobanuro bwimbitse. Ariko nyuma y'imyaka yo kumenyekana, diplomate yatangiye kugabanuka mu bikorwa bya muzika. Ntabwo yari agihora ku rubyiniro nk'abandi, ariko hari impamvu nyinshi abantu bavugaga ko yahinduye ubuzima. Bakavuga ko yagiye mu mishinga ye bwite, bakanavuga ko yabanje gutuzaho gato. Ariko nubwo atagaragaraga cyane, izina rye ryakomeje kubaho mu mitima y'abafana. Mu myaka ya vuba aha, diplomate yongeye kuvugwa cyane. Yagaragaje ko ashaka kongera kugaruka mu muziki, gusohora indirimbo nshya no kugaruka ku rubyiniro. Ariko nubwo yaba agarutse cyangwa ataragarutse, hari ikintu kimwe kitazigera gihinduka: diplomate ari mu bantu bashize foundation cyangwa se fondasiyo kuri hip hop nyarwanda. Abaraperi b'iki gihe benshi bamufata nk'icyitegererezo mu Rwanda, mu kwandika, gutekereza mbere yo kurapa no gutanga message ifite uburemere cyane mu byo wifuza utajya usengera. Diplomate si izina gusa muri hip hop nyarwanda, ni igice cy'amateka yayo. Nubwo atigeze aba superstar w'isi yose, yasize ikintu gikomeye mu buryo bwo gutuma hip hop ibijwi ry'ubwenge atari urusaku gusa. Kandi diplomate yagize uruhare mu gutuma abaraperi batangira kwandika neza, abantu batangira gufata hip hop nk'ubusizi. Urubyiruko
rutangira kuyikoresha mu gutanga mesaje. Diplomate ni umwe mu baraperi bafashije kubaka fondasiyo ya hip hop turimo uyu munsi. Murakoze gukurikirana Stardom. Niba mwakunze iyi nkuru mukande like, subscribe na share kugira ngo mutazacikwa n'inkuru zindi. Ndabashimiye. Nje nitwa Olivier.